Ladies and gentlemen, kuri wowe wifuza gukora filime, ahangaha ntibikiri inzozi, kuko Motherland Films tubasha kugutegurira inkuru ya filime, tukayiyobora, tukayikorera casting, tugakora byose, gufata amashusho ndetse no kuyeditinga, ubundi tukaguha filime irangiye. Nitwe baporofesiyoneri ba mbere mu Rwanda. Duhamagare kuri izi nimero maze tugufashe, kuko aho uherereye hose ukoranye natwe ntabwo tujya tumutenguha. Ikindi kandi, Motherland Films tugufasha muri poromosiyo, ku buryo filime yawe igera kure hashoboka kandi ikaba filime nziza irebwa na benshi. Motherland Films, igisubizo ku bifuza gukora filime. Aya mahirwe ntagucike. Mwari, oya wirira, oya besha. Oya, noneho ndarota, ndasaze nk'uko mama yasaze. Mama rwe, mama rwe, uri umupolisi? Mama rwera nzi cyangwa mwese? Mama rwe, babarira, ntumbwiye ko ari Oya, wakirijije muri ugiye kuzana gereza. aya marira yawe. Mama rwe, kuko igihe tumaranye hariya mu rugo wari umupolisi, none se ni wowe nkoreye dosiye imfunga? Mama rwe, cyangwa nshima Imana ko byibura ibitangaza bimanutse aho nari mfungiye, wenda nkaba ngiye kubona icyo kurya, mama rwe. Ahubwo mbwira rati uko wagiye dutandukana wirira, urabizi ko nakunda amarira yawe. Reba hano, turebane mu maso. Uribuka dutandukana bakujyana? Yego. Uko bakujyanye umeze, umutima wawe warakeye, niko ukimeze cyangwa nyoko yaraguhinduye? Ni ukuri kw'Imana, mama rwe, ni ukuri nitandukanyije na mama, n'ibyo akora byose simbirimo pe. Nanjye ngize amahirwe nkabona byibuze agejejwe imbere y'ubutabera, izina ry'Imana, njye nitandukanyije nawe. Ese ntubizi ko nari narahindutse koko? Ndahanagure tuvugane nyine, ureke kurira. Turi kuvugana uri guta amarira mu ntoki zawe. Tuza wowe, tuza tuvugane. Yego. Ikintu nshaka cy'ingenzi umbwira ni uriya mupolisi nyine Roje. Oya, wikwikanga. Chérie. Ndahiye ku izina ry'Imana ihoraho pe. Maze kubona ko ntashobora kubaho ntagufite. Uhereye uyu munsi nta kintu gishobora kudutandukanya. Chérie, ntaho ku kazi banyirukana, ntaho ibintu byose mfite byanshiraho, aho kugira ngo nkubure ibi byose nabibura, nubwo naba umukarani wanjye nsunika ingorofani hano mu mihanda, ariko nkufite kandi nakurwanira tukabaho neza. Akibaze Dr. Mark ari gusunika ingorofani. Nabikora ku bwawe. Mark. Karame. Ibintu uri kumbwira byose ndabyumva. Ariko Mark, ibintu ukoze noneho ntabwo bibaho. Ntabwo mbyicuza nawe. Byari bikwiye. Mark, biriya bintu ntabwo bibaho. Ntabwo nshaka no kongera kubitekerezaho nabi. Oya, ndagira ngo mubwire ko turarengereye ku buryo. It's okay. None se Maka, ko nshimye ko uriya ni mama wawe. Noneho ngiye abantu baba muri uru rugo rwose usibye wowe bose baranyanga. Ariko mfite ngewe ufite byose. Maka, ndabyumva, ariko umenye ko umbabarira ijambo ngiye gukoresha, ariko ungaruye mu isenga y'isega. Kandi nazirukanye ziri hanze y'igipangu. Wumve ko hari uwongera gukoma. Maka, uzi ko kuvuga mama wawe. Nakubwiye ngo ibyo nkoze ntabwo nshaka no kongera kubitekerezaho. Uriya mupolisi Roger ndashaka umbwire, yakoranaga na mama wawe n'uriya mwavoka, cyangwa nyine yakoraga akazi nk'uko agomba kugakora? None se mama rwe, Roger murakorana hano? We mbwira nta kibazo, ibindi ntabwo ari ngombwa. Ni umugambanyi, ari Roger ari n'uriya mwavoka, bose bariye amafaranga ya mama rwose, ibintu byose barabififika babinyuza hirya no hino, ni nabo bamuhaga plan zose, naho kwihisha n'uburyo leta iri kumushakisha, byose barabimubwiye. Ubwo ni ngenda arengana. None se oya, sinakubwiye se ngo reka kurira? Ahantu wari uri na mama wawe Roger yigeze ahagera? Oya, ntabwo yigeze ahagera, ariko wa mwavoka niwe wazaga kenshi na kenshi baganira na mama, ntazi ibyo bavugana, ariko Roger ntabwo yigeze ahagera, ntawe nabonye. None se nta munsi n'umwe wigeze wumva amagambo mama wawe aganira n'uriya mwavoka? Bose rega ni abagambanyi. Nyine mbwira byibura gatoya ikintu baba bapanga muri makeya. None nyine kuri uriya mwavoka ari wowe wagiye kujya kumuburanira, akajya amubwira ati ibintu ugomba kubinyuza aha n'aha kugira ngo uzatsinde. Yagiye amuhishira kenshi, ni nawe wamuhaga inzira zose yanyuzamo ibyo yari arimo gupanga kugira ngo batazamufunga. Nakubwiye ngo mu rukiko hakora ibimenyetso, wowe uko umbwiye ibyo bintu aba ari kuzabivuga mu rukiko. None se buriya wansabiye basi n'umureti nkirira, ubu koko ndabana ndya biriya bintu bazana ntazi n'uko nsabira basi umureti, nsabira n'akaji ko kunywa, n'ukuri inzara igiye kunyica. Natereka imiteto hano, nta maji ahari. Imana ndondora umenye ibyo nkora byose, werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Werekane uko ndi kose, nifata uko ntari. Mana Data twese mu ijuru, ndagushimira guhimbaje, nshimiye ko Imana igira neza, nshimiye ko wandinze ukarinda n'uyu muryango. Ndagushimiye Mwami Imana ko wabanye mu ruhande rwacu, izina ryawe nirihimbazwe. Muri aka kanya rero, cyambere ngushimiye ko wampaye akazi muri uru rugo, ariko Uwiteka Imana nciye bugufi cyane, ushyize hejuru nsengeye umuryango mbere na mbere, uzubane nawo, uzubashyigikire, uzutugirire neza twebwe twese hamwe ubwiza bwawe. Mana nsengeye umumama wo muri uru rugo, Data wa twese wo mu ijuru, ndasenze kugira ngo uru rugo rutangemo amahoro, ukuremo umwuka mubi wo kuvuga nabi, ukuremo umwuka mubi wo kutumvikana. Mwami Imana uhakure Satani ituma nta mutuzo uhaba. Ndasengeye kugira ngo ubwiza bwawe buhagaragare. Uwiteka nsengeye umwana wo muri uru rugo, ni umukuze, ni umugirire neza. Uwiteka ni umuhe ubuzima buzima, ni umuhe ubwenge, ni umurinda abatekereza kumugirira nabi, ni umurinda tifuza ko yamera neza. Mu izina rya Yesu Kristo ndasengera umuryango kugira ngo Uwiteka amaboko mabi atazagera gukora kuri uriya mwana, umukuze, umuhe ubuzima bwiza. Umama wo muri uru rugo Mana umuhe umutuzo, umuhe amahoro mu mutima, umurinde umutima mubi Satani ituma avuga nabi, Satani ituma nyine atagaragaza ibyishimo. Mana ndasenze kugira ngo ubigaragare muri uru rugo, ndarusengeye ngo higaragarize ubwiza bwawe. Mana uyu muryango Aho umupapa wo muri uru rugo ndamusengeye kugira ngo ujye ubana nawe uko bwije n'uko bukeye, agiye mu kazi ugendane nawe, mu mirimo ugendane nawe, ndetse na mabuja Uwiteka nawe ndamusengeye kugira ngo ujye umurinda ndetse umuhe umutima wo kuvuga neza n'ubugwaneza. Kandi ikindi Mana, nsengeye n'uyu mwana kugira ngo umukuze akurire mu maboko yawe. Urakoze kuko uri Imana, mu izina rya Yesu, amen. Ukunda gusenga? Yego rwose. Reka nishime kuba ko gusenga ni umugisha, ntabwo ari ibya buri muntu wese. Ubundi byakabaye kuba ibya buri wese, buri wese yakagombye gusenga, ariko ntabwo ari ku benshi babikora. Ariko mu masengesho usenze bigaragara ko ukunda kumviriza. Si ibyo se? Ibyo ndi kuvuga ndi kubeshya? Gusa nyine byabayeho rimwe, ariko nasabye imbabazi ntabwo bizongera. Reka nawe nkubwire, narakubwiye ngo niba nyokobuje akubwira nabi ntabwo ari ngombwa ngo ujye ubihoza mu kanwa. Yego. Nk'ubu ngubu aramutse akumvisha uri kumusengera gutyo uvuga ngo urimo urasaba Imana ngo imurinde ngo usinzwe ibiki byo kuvuga nabi, nawe ubwe byamubabaza bikamutera agahinda. Rero sinzongere kubyumva. Yego. Turi kugendana? Yego. Ibyo ntuzajya unabikora, ujye ubikora wenyine wiherereye. Noneho ukaza gusengera hano muri salo ukavuga amagambo nk'ayo. Okay, umbabarire wenda nshobora kukubwira nabi, kandi ikindi wibeshye, njye n'umugore wanjye tubanye neza ntabwo tuvugana nabi pe. Ushobora kuba wari waratwumvirije wenda ukaba wakumva ko hari igihe cyageze tukajya tuvugana nabi, ariko uyu munsi nta kibazo na kimwe mfitanye nawe. Akira telefone yawe. Urakoze rwose. Gusa ni ubwa mbere n'ubwa nyuma. Yego. Nese ko namara amajoro be. Nese maka ntuzajya ujya ku kazi, nzabaho gute? Nzabana n'aba bantu gute? Don't worry, ibyo bindeke. Okay. Ahubwo ibyo nkoze ntabwo nzabyicuza. Maka kuba uri bubyicuze, ibyo ndakubwiza ukuri biraza kuba, gusa ntabwo ari ku ruhande rwanjye. Maka, nakubeshye, urabizi uko ibi bintu nyine byagenze n'impamvu turi muri iki kibazo. Nabigizemo uruhare. Kuko turakutanya icyaha ntabwo ari wowe gusa. Gusa Maka, nkurikije ibibazo byose tumazemo iminsi n'uburyo wandwaniriye, sintekereza ko ndamutse nkoze ikosa ryo kongera gutuma amarira amanuka ku maso yawe atari ay'ibyishimo. Nayo ndabizi neza ko ibyo bintu ntazabyicuza. So uhereye uyu munsi, iyi saha n'uyu munota, kano kanya turi hano, ndahira imbere yawe nkomeje kandi Maka nta gitonyanga cy'amarira kizigera kimanuka. Kivuye mu maso yawe ari icy'agahinda. Nurira uzarira y'ibyishimo. Love you. Ntukubeshye Hirwa, biriya bintu mwaka abakozi mama ntabwo biba binshimishije. Ndabibona nyine nawe niyo mpamvu utishimye, gusa nyine ikintu ugomba kumenya, biriya byose Maka bikoreshejwe n'urukundo. Ntabwo Maka ari uko atubaha mama we cyangwa atamukunda, biriya byose ari kubikoreshwa n'urukundo. Urukundo rugira imbaraga. Sinzi niba wowe wabisobanukirwa ku rwego wenda ndi kubyumva. Urukundo rero nibwo ruri kumukoresha biriya. Hirwa, ntabwo wanyumvisha ko urukundo ari rwo rushobora gutuma umwana w'umuhungu yubahuka mama we kuri ruriya rwego, akisaza akenda kumukubita hasi ngo ni urukundo. Ese ntabwo urukundo umuntu yarugenza gakeya agakemura ibintu atabigize intambara. Rero hari ikintu wowe utazi, hari ukuntu amarangamutima y'umuntu amukontorora. Hari igihe wowe utashobora gukontorora amarangamutima yawe, kandi ni ibintu bibaho. Mwese ntabwo ujya ugira n'umujinya ngo ube wabwira umuntu nabi, ukikanga wamubwiye nabi kandi atari ibintu wapanze. Maka nawe rero nibyo biri kumubaho. Urukundo rurimo ruramuganza, wabonye ukuntu yahindutse. Njyewe biba byandenze pe. Ego na mama nawe arakabya, ariko byibuze umubyeyi ni umubyeyi. Tugomba kugira limit. Niba dufite umubyeyi tukamenya ukuntu ateye. Yewe. Ese koko buriya nibyo ra? Toni. Yo. Nibyo. Ko umuntu uri guseka kandi umugabo we bamuhyanye. Ndabizi neza ko ari bugaruke. Koko. Aragaruka se ndimugarura. Niko nimugarura. Ariko rwose urasetsa. Babwire. Nawe noneho muri kano kanya mujye munyumvira. Kuko njye nta nduru yanjye ivugira ubusa. Ukuri umutera mwakureba. Ubwo ni wowe rero wabafungishije. Uvuze ngo iki? Nta nduru ivugira ubusa. Bivuze ngo nta kintu njya mvuga. Wari uravuze yuko bazabafunga barabafunze. Ribu ikintu yaje isaba. Yaje isaba ngo Latifa na nyina. Nibo bashakaga. None se ko nyina bamusize? Ko babasize mu nyina. Ikintu gitumye batwara umugabo wanjye. Yababonye ariruka. Kandi icyo ngicyo nta cyaha kirimo. Araje agaruke mu kanya. Bamushishije kwiruka. Urase gakire. Oya, none ko Domina bamusize. Bamusize gakire ntabwo yavuye muri. Bamusiga se. Gakire afite ibyaha byinshi cyane. Ngo iki Mati bavuze ngo iki? Gakire arakwiye kujya muri RIB. Nicyo turi kuvuga. Yakoze iki se? Si umunyabyaha. Umunyabyaha. Aragambana n'umugambanyi. Yapanze kwica Karine. Birapfa. Apanga kwica yewe Matibori birapfa. Uretse gato niwe niryo banjije. Apanga kwica Bahena. Birapfa. Apanga aca umugore w'inyuma. Aca umugore w'inyuma basezeranye. Ashaka kwiba inzu itariye cya gatanu. Muri kano kanya muramfungisha cya gatandatu. Matibo rekera aho ngaho. Aransaba ndamwima. Yego. Nawe kandi. Nawe icya munani. Matibo arya atahashye. Cya munani. Subira. Nawe ngo yagusabye. Anamuhaye. Azize mu bashyi. Ngiye ryaba nirata ubona buriya Gakire uvuga subiramo ibyo uvuze. Aransaba. Uramuha. Oya. Oya narimbeshye. Uze vuze ko umuntu agusabye umuha. Itegeko se. Yo dise ya. Urafuha se? Rero sasa reka uramukunda. Oya iwe tubwize ukuri. Ntacyo bitwaye. Kandi twaje kuganira hano ubundi babafunga. Twabaye inshuti rego. None se Bahena. Ubyara n'umuntu utamukunda. By'impanuka. Ukongera ukamutwitira. Ubu uratwite. Se Bahena. Murekera aho twari tuvuge Inkuru ishyushye. Dore cya kigore kirimo kiragundagunda hano hepfo. Cyandese. Yabaye akibona abapolisi. Cya kirozi. Ariko buriya cya kirozi. Ese murabazi? Uwo ninde utazi Domina? Reka ngusobanurire Domina agiye muzi cyane. Cyane kukurusha. Kubanza kuganira ndavuga. Ye Domina n'umukobwa we Latifa ye ndabazi. Yego wenda Domina ntitwabanye ariko Latifa twarabanye. Latifa ari indaya. Ari indaya. Yicuruza. Yicuruza. Nabibona nanjye. Urabizi. Niceceka ngiye mbivuge ngiye mbizi. Byuzo turi muri mu bintu biri seriya. Batwaye abantu kubafunga nabibonye. Ntabwo njya mbeshya. Kongera gusubira mu matibo ndakuzi. Sawa, mbwira rari. Ntabwo njya mbeshya. Domina. Domina ni umurozi. Ni umurozi. Domina araroga. Yica impinja. Ahantu hari akantu ko kwica impinja abantu ukantu kambabaza sha warize koko. Kari akantu ariko umuntu akaba no kugira akamuhe. Yaba akamuhe barakazi. Unarize? Irira. Birababaje akoze ibintu biteye agahinda. Nyine wowe ikintu ugomba gusobanukirwa urukundo rugira imbaraga pe. Ngewe aka kanya Maka ntabwo namurenganya. Nese reka dushyire ibintu byose ku ruhande. Ko mbizi ko nkunda wowe mama waramutse akubwiye ngo mbabarira ureke Hirwa, reka Hirwa ave aha ngaha agende, cyangwa se va mu rukundo na Hirwa, wabyemera? Star, Hirwa ndagukunda urabizi pe, ndanabikubwira kenshi, ariko agaciro ngiye mpereza mama wanjye n'ukuntu mwubaha nakubeshye pe, nabireka. Ariko utabifata nabi. Sinzi ikintu yenda navuga aho ngaho. Buriya kuba mama wawe yakubwira ngo reka Hirwa cyangwa se va mu rukundo na Hirwa ukabireka, biterwa n'ingano y'urukundo ukunda umuntu. Rero ntabwo nzi igipimo n'ingano y'urukundo nkunda, ntabwo mbizi kubera icyo gisubizo umpaye aka kanya, ariko njyewe nzi yuko ari mama uramutse ubimbwiye akambwira ngo mve mu rukundo, njyewe nawe tuve mu rukundo, byaterwa n'ingano y'urukundo ngukunda. Kuko urukundo nicyo kintu cya mbere kiruta ibintu byose hano kuri iyi si. Biragoye cyane rero ko wafata umuntu ukamukuramo ibyiyumviro yari afitiye undi. Okay, none se nyine wowe mama wawe waramutse akubujije akakubwira ati no Kesi ntabwo mushaka, urukundo rwawe na Kesi sindi ushaka, wowe wabyifatamo gute? Nyine nibyo nari nkubwiye ngo byaterwa n'ingano y'urukundo ngukunda. None se ubundi nkunda urukundo rungana gute? Njyewe nakubwiye ko mu buzima bwanjye waje umeze nk'igitangaza. Urukundo ngukunda ntabwo rugereranywa, ni ukuri kw'Imana kandi ntabwo nkubeshya. Urakoze. Naho ibya Maka icyo nakubwira ni kimwe. Maka buriya akunda Mona Lisa pe, aramukunda 100%. Ariko ikintu ugomba kumenya, kandi na Mona Lisa akunda Maka pe, barakundana bombi. Mana yanjye, wanze ari impamvu bagiye kuzasara. Aho uribeshye, Mona Lisa ntabwo akunda Maka. Mona Lisa ntabwo akunda Maka habe na gato. Gusa icyo nizera ni kimwe, Maka baramukunda 100%. Naho Mona Lisa we wapi kabisa. Ibyo byo ndabizi neza. Nakubeshye ukuntu nzi ukuntu Maka akunda Mona Lisa. Ndamutse menye ko Mona Lisa abeshya Maka musaza wanjye, njye nawe haza ibibazo bikomeye. Ibibazo bikomeye ushatse kuvuga iki? Biga urukundo ntabwo ari ikintu Kibaho kubera ko undi yabwiye undi ko amukunda. Kuba naza nkakubwira ngo ndagukunda utankunda, ntabwo bivuze ko wahita unkunda. Biragoye cyane. Mona Lisa ntabwo akunda Maka, wapi. Yewe Domina. Murabazi mwebwe? Aramuzi, nanjye ndamuzi. Uko niko muzi. Domina Sinjye ni kubeshya. dayimoni jini, nuko ntamuzi Oya da. cyane. Wowe muzi igice. Njye muzi igice. Domina uroga akaroga n'umwana we. Yewe. Ate se kandi? Domina buriya nta mutima agira. Buriya Domina Nta mutima ubugome agira bwe rwose. Ntahandi hantu ntiyafata ngo ukubite. Erega buriya Domina twarakuranye. Ikintu akoresha ni uburozi. Ase iyo uvuze ngo mwarakuranye, nuko ungana wagira ngo urura agasumuni mungana gute, umukecuru ungana kuri? Domina buriya tutarakuranye. Ukoranya gute se kuri Wowe reka uruhinja? nkubaze, wowe uravuga ngo uzi Domina, umuzi he? Umuzi he? Mu cyaro iwacu da. Mu cyaro se he? Mwarakoranye wowe uruhinja? Akundi bahera bafite imyaka ingaho ubundi. Ubu ntiwakuriye mu ruhu? Kanumve. Hakurya nakomeye, menya wararukuriyemo. Koko. Rumeze nk'urw'ifise. Yego, ifi nziza. Oya ngo uri ingona. Abana banjye ndabazi. Abana bawe. Izo blague. Atangiye gukabya da. Ntabwo turi abana bawe. Ntabwo tugukunda. Se watubyara? Nugira ngo nuko twicaranye hano ntabwo tugukunda. Ariko ibyo kuba ubugome bwawe. Ibintu byose biri muri ino nzu, nimutankunda muzakunda nde? Muzakunda nde? Turabukunda. Ko mwagiye mukagaruka nkabakira. Toni. Ko mbakunda, twicanye ubu turi Mama. kumwe dusangira. Mami. Mami. Turagukunda rwose. Mami turagukunda. Ntabwo nyine ko mwita mama. Mureke turwane runo rugamba rwo muri ino nzu. Sasa rero mureke babwize ukuri, dukoze iki ku bijyanye na Domina wacitse ribu? Njyewe nta kindi kintu nakora usibye kumuhamagarira kuko arambangamiye. None se wamuhamagarira ari hehe? Reka tumufata tumuzirike. Ngo ari hehe? Si kirahari kiri kumbundabunda hano inyuma. None se nimba rubizi ko gihari? Tutagitanze. Tutagitanze. Ntabwo nari mbizi. Bafashe umugabo wanjye, bafata ya ngirwamukobwa ya Domina. Marine. Barabatwara. Uri kumva? Ariko biranshimishije shaho. Ushimije ko Si umugabo zose hari wawe. inyuma. Itonde Matibo, ndakuzi. Zose hanyuma nsanga Domina ameze atya. Ari gutitira. Rero abarozi benshi batinya abanyamategeko. Ntabwo ujya ubibona. Cyane. Uvuze ngo iki? Abarozi benshi batinya abashinzwe umutekano. Akaba ari abanyabyaha. Kandi sha muri leta ntibemera uburozi burya. Ah, nawe urahinda. Wagiye kubyarira umugabo utari uwawe. Nawe utangiye kubivanga takanigendere. Toni, ngenda gushyigikiye. Toni, nanjye aho bahenariye nanjye mba ndiyo. Icara rwose Ariko mwibuke utuze. ko ino nzu Urugo- murimo ari iyanjye. Uru rugo ni urwawe. Rwahe rwande? Hakuzi ko nabwe. Uru rugo ni urwawe. Icara utuze, ushikame, inzu ni iyawe. Yose. Kandi burya inzu ari iyawe, wemerewe kuyikoramo icyo ushaka. Cyane. Wazanamo undi mugabo ntabwo tuzakureka. Bye. Ngenda nakwikundira ariko urabizi. Matibo hano ni njye namwe mwese. Ni ku nzu yawe pe, inzu yose ni Kandi yawe. yaba mwari muzi urugamba mbarwanire. Mwabana. Nuko warakoze cyane. Nta nubwo nanakwifuza ko ari umuntu wababaza. Urakoze cyane. Ngaho usigarane urugo rwawe neza. Ugire amahoro. Oya wirira, oya bishavura, Imana irakuzi, wanyuze mu buzima bubabaje, Imana irakuzi, Imana irakuzi, byose uri kunyuramo byose bizarangira, natitagira iherezo.